Wumva uzazana umugore ku myaka yawe ingahe? Nimbera umugore nzabikunda nzabyishimira we ko narorekeza. Ubufaranga bwa fikefiki butakura no umuntu kuyaneye so kiba ari ikibazo cyane gikomeye sibyo niyo mpamvu rero ngiye mpamvu kubimukuraho nkavuga kuti mu byukuri yago ari hose ngiye ndagira ngo musaba imbabazi kandi nanafukamye mvuga ko yago rwose ntago nani mfite gahunda yo kukwandarika ngo nkushyire ruriya rubwa rwose ngo mvuge ko najyamanye nayo kandi mu byukuri utari umutinganyi yago komeza utere imbere kandi uruhu agaciro abanyarwanda barakwifuza the big energy mvuye mu kibada ndumva ngurumana ndumva ashaka gukumasa ngawufata icyo kimuri uzusange mu buriri byuri menge singuha gahenge yewe mu munota ntera uduturishana shaka kutwimizanya bagute udupampa ndumva nkunduka nuruka inyuma ukanze suni Nutakanda kuzimya oh yeah kunyima wona byicuza kuko buri saha bandi mondaka we wa mugore urabona we wandusha kibuno oya ngwino turebe we wandusha kibuno mwabakobwa mwese muri hano kwisi nta muntu numwe gyundusha kibuno kizima sibyo nubwo cyakisa amafiriyeri ariko ngiye fite kibuno kirenze aba bantu uvuga bakora ubutinganyi bwihishwa wabubazi wabwiwe n'iki kwari rwihishwa cyangwa harimo bamwe nagiye mba bakomisiyoneri babo harimo ba Gerard ndetse na ba DJ Brianne bano bose ba emotion sibyo bariya bose bakora ubutinganyi bwihishwa urikumva barigatana mu kabuno bakanarigatana no mu kanwa turumvikana ubwo ufite ibihamya by'uko Brianne wabaye umukomisiyoneri we ku buryo bakubajije cyangwa akagira urwego rwuhamagara ibi bintu wabisubiramo promosiyo waba warabuze ugufasha mu buvuzi bwa kinyarwanda gana muganga Uwiringiyimana Imana agufashe afasha abantu benshi kurokoka urupfu ndetse n'izindi ndwara zari kubagiraho ingaruka zikomeye kubera ko bagize amahitamo meza bakongera kubaho neza muganga Uwizeyimana afasha abantu gutandukana n'indwara zirimo nk'amarozi y'ubwoko bwose nyabingi ibihato ibitegwano ibihuhirano inyatsi igicuri ndetse n'ibigaburano akarusho kandi ku ndwara nk'umwijima impyiko igifu kunanirwa gutera akabariro ku bashakanye abo bose muganga Uwizeyimana muganga gakondo bakoraho rikaka kubifuza ubutunzi cyangwa se uruhereko bagane muganga gakondo kuko nabo igisubizo cyabonetse kuba tuyi mahanga namwe mwashyizwe igorora dukora na DHL nta mpamvu yo guhangayika mugasiragira mwibaza uko imiti yabageraho ku bindi bisobanuro ushobora guhamagara kuri nimero ya telefoni ikurikira 0793 33 284 8 kubabuza urubyaro namwe ni kuri promosiyo erega amagara seska ntayorwa Chacha na TV Yeah.
gushaka imyenda kuko kimwimi akomensazi dore ko ihene yabuzi yayo yabuzi shashi impfizi ya karere amboreka reka dutangire rero dusuhuza abantu mwese mukunda gukurikira Chachana TV ndetse muhora muyikurikira mwahisemo gukora subscribe kugira ngo mujye muyikora aha ngara rero duhuye na wa mutinganye wanyu Kayusi Satani Kayusi Satani turahuye dusanga abantu bamushagaye turavuga tutireka turebe ese uyu muntu kubera icyo ari hano bimeze bite so meze neza dutangiye weekend Fuye mu kibada ndumva ngurumana ndumva shaka gukumasa ngafata icyo kimuri uzusange mu buriri byuri menge singuhaga henge jyewe mu munota neru duturishana shaka kutemezanya bagute udupampa ndumva nkunduku nurukinyuma ukanze sunika nutakanda kuzimya oye Kunyima wana byicuza kuko buri saha bandi mondaka nagusanga mu nzozi kuri finga zinsazi biswi na dekati gudufata we numubandi ha ndaremera cyane gratis fresh iyo ndirimbo uririmbye numvise uvugamo ba dekati uvugamo ba dumba muri make umuntu yituye ni so nyituye dumba na dekati none se sindirimbo nziza iri mu rukundo kuko bose ndabakunda just ndabakunda kuko bariya namalanga mutima wanjye kandi kindi so turabavandimwe sibyo nta tegeko rihari hano urukundo sibyo nubwo abantu benshi bagenda bifutwa bitari nubwo benshi bari baribaje ngo se Kayusi wayi wagiye kutwara kubuze urukumva ngo se ngo baramushimuse ngo se ngo numva ngo abanzi ngo babaye benshi ngo bamwifuriza gereza ngo bamwifuriza kubaho nabi ngo bamwanga mu muryango kumuca ibintu by'amacyakubiri mbese muri make Ku ruhande rundi turi kumwe na mama wa Pampe rekana we atangire asuza abantu bakurikiye Chachana TV. Sha muraho neza ndi gusuza abafana ndi gusuza seko muri benshi hano mwaje kurebana. Muku abafana muri hehe? Murari ko nanga muri kudu kamera cyane. Abafana abaye kamera hejuru cyane. Murari cyane. Hejuru. Murari cyane. Nkuba. Abafana ba Satani Kayusi wa. Abafana b'uyu mutinganyi nabo nibashyire hejuru. Ni kanyoko uzatugenda ugeze ryari mabye ya so satani we twagiye hejuru abafana ba satani Kayusi twagiye hejuru abafana bari hano ngo uyu mubazi reka dukomeze twumve uko mama wa Pampe atubwira mbere yuko tukubaza ikibazo nyamukuru cyatumye tukwitambika ngo tukubaze ko twakubonaga witambukiye ikibazo nyamukuru twaje gushaka Kayusi ngiye cyane ngiye namushakaga kuko ari inkuru namwumvishaho zirambabaza none musanze n'iwacu nanga hano dutuye duturanye n'abanyarwanda bangana gutya murabona ko ari benshi ariko ibintu Kayusi yakoreye yago nibyo byatumye nza kumushaka ngize amahirwe duhura ngo avuye gushaka imyenda si ubundi urayibuye cyangwa urayibuze so nayibuze ariko nzagaruka kuwa gatandatu so ikibazo ufite mu mama Pampe nacyumvise uretse mbanze mvuge urumva utangiye kugira ikibazo none ubwo rero nyabyumvishe numva ngo ubana gukojeho n'agapingu gake gake k'icyumweru ngo wavuze ngo yago ngo haramutinze bikaze cyane kumutingira muri korodori ibyo bintu nibyo nenje kukubwira ngo byikuremo ndanabikwiyamye unabimusabire n'imbabazi urumva njyewe reka wenda icyo kibazo nyikubaze neza hari inkuru imaze iminsi itwendinga hariho na video uvuga ngo yago ngo mwararyamanye ngo muturuka inyuma ngo muri korodoro kandi twebwe yago turabizi ko ibyo bintu atajya abikora ndetse twaje no kubona indi video nanone uri kuvuga ko ari abantu nyine ngo bagushutse ukabivuga ariko bitari byo turagira ngo none kuri Chachana TV utwihera ukuri mu by'ukuri yago umukureho rurarubwa wamwambitse ariko aba big energy bari hano hari aba big energy baharira hari abantu batazi icyo bisobanuye ni ukuvuga reka aba big energy ushaka kumenya ubaza ikibazo cyawe neza yego ndabajije ngo aba big energy bisobanura iki gihe ntago mbizi aba big energy ni abantu bose batagira urwango batagira amashyari batagira n'amatiku bakunda iterambere bakanga amazimwe no kwanganisha abantu Areje abo ngaba babare n'ubu. Urasubijwe? Ndasubijwe. Urakoze cyane. Muracyumvisha mwese. Nukuvuga Satani rero
naho kayusi nariko na satani nyine ni ryawe nuko uvuga ibyo bintu wabitewe n'iki mu byukuri gufata yago ukamwinjiza muri ibyo bintu kandi twebwe tuzi neza ko ibyo bintu atigeze abibamo so nuko vanga ngo ngewe reka me n'umukeri nkuko bijya bivugwa kandi nk'umwana w'umusore sibyo wabice bigacika mu imihanda so ku munsi wa gatandatu mu imisi muri kono kwezi nibwo nahuye n'umunyamakuru bita babu ngira ngo kubana bakurikira na social media ngira ngo aramuzi iyo uvuze babu hari babu ukorara kuri the choice hakaba nundi ukora kuri YouTube uwo uri kuvuga n'uwuhe so hano ni wandi kuvuga n'uwo bita babu ukora ku mpano online ni wo wankoresha icyo kiganiro abanza kubona amajyana mu kabare amibiyo byabwenge ndabinywa arambyaga afite inkuru ishushye cyane ngo arajya kutuvugeho yago ngo tumusenye nyene mu bikorwa bye ndetse ngo yamubujije gutera imbere ngo yamubereye inzitizi bimwe by'amashari jyewe ni kubera ko ni nasinzena namweye yashizeho kamera nk'umunyamakuru nyene nari nzi ko ari inkuru isanzwe tugiye gukora atangira ku mbese kumpimbira ibyo mvuga kubera ko ni nasinze koko just ni nko kunegeka kuko yabanjane mu tubyeri so ubufaranga bwa fekefeke butakurana no muntu kuyaneye so kiba ari ikibazo cyane gikomeye sibyo niyo mpamvu rero ngiye mangomba kubimukuraho nkavuga kuti mu byukuri yago ari hose ngiye ndagira ngo musaba imbabazi kandi nanafukamye mvuga ko yago rwose ntago nani mfite gahunda yo kukwandarika ngo nkushyire ruriya rubwa rwose ngo mvuge ko najyamanye nayo kandi mu byukuri utari umutinganyi nabikoreshejwe n'abanyamakuru babanzi be genda kubyiza ukuri yago abakwanga bafite icyo bakwangira kandi so nubwo bavuga ngo icyo wanga mukabana burya ni imbeba so nta n'ubutanya imana kwiheba ariko uriya munyamakuru niwe wankoresheje biriya bigambo nasinze ashukisha n'ubwo bufaranga sinzi bifu mufitanye ariko yari yambwiye yuko ngo wateye imbere ngo kwamwibagirwa just yambwiye ibintu byinshi cyane ngo mvuge ko ndi umutinganyi ngo nimvuga ko ndi umutinganyi ngo nawe so ngo urahituba nguwe ngo n'ibikorwa byawe ngo bihite bifailinga mu by'ukuri ngewe ngo mvuge ko nagukrashinze muri make kandi ngewe ngusabye imbabazi mbikuye ku mutima yago komeza utere imbere kandi uri uw'agaciro abanyarwanda barakwifuza the big energy ku bafana ba the choice ku bafana ba Chachana TV ndetse ku bafana bose b'isi yose muri rusange East Africa mwese mbasabye imbabazi ko nabeshye yago mbikoreshejwe n'ibiyobyabwenge n'abanyamakuru be bamwanga hagataho ngaho rero respect you ndakwemera cyane kureste gatoya uburyo akangubwira rero kayusi uburyo nawe uri igicucu bagushutse ukemera ngiye bampa amafaranga kandi mbanyakeneye urumva barambwira ati mama pape umustari turakuzi urakunzwe turagiye tuguha amafaranga yose ushaka ariko usebye yako urumva barayampaye ariko ngiye narabwiye ni icyo mwama cyose yaka ibyankore nta n'umurabi w'inkora mu banyamakuru mwese tuziranye ntago namusabye mugumana amafaranga yanyu n'amashange mba mfite bitanu bitarimo igisebanyo n'ijambo mfite icumi by'amahoro kandi bampaye amafaranga agera nko mu 500 ndabwira nti ntago nabikora nzagumana duke twanjye none wajya ikarita siwe baragusindishije ibyo bintu urabikora ni ukuvuga ngo nubwo bansindishije bikaba ngombwa bikabaho nta muntu utashukwa mu buzima kuko nubwo byabayeho nkaba narabihaniwe ubugenzacyaha bukansabira imbabazi bakanyuzaho akanyafu nkajya kubazwa so agataho ngaho yago ni umwana mwiza mbese iratangaje adusabira imbabazi ku bantu bose bamwihaye no ku bantu bamwanga urunuka kandi mu by'ukuri nanjye nari mu bantu bamufana usibye kumubona ku binyamakuru kandi ndi umwe mu bantu banashyigikira ibikorwa bye kandi ndi umwe mu bantu mbese bakunze no kumukurikirana kuri social media ndetse nkareba n'ibintu byose abyo akora sibyo bagenda bamusebya ngo yica umuzika nyarwanda cyangwa ngo yica social media muri rusange ibyo ni iby'abanyamakuru bamwanga bagenzi be bamushinja ariko hagati aho ngaho ngiye namusabye imbabazi mbikuye ku mutima ko ntazongera guhura n'ibyo bishuko ngiye guhinduka ngakora ibintu byiza just rimwe nkazaba n'umukristu rwose kubera imana ndabizi neza yuko bizashoboka kandi mpamya neza ko yabingaragarije nubwo insengero ubu ngubu zigiye kujya zibera mu mitima yacu ubu ngubu urusengero rwawe barazifunze ubu ni mu mitima yacu ariko reka mbanze ngiye nkwibariza ikibazo kayo mu by'ukuri abantu bavuga yuko banibaza ubutinganyi bikorwa bite bimaze iki biryohera iki ese ababyeyi bawe bakubyaye babumva nta gahinda bagira bitewe n'uko babona umwana wabo bavuga ko yarumbye wowe iyo urebye ubona inyungu y'ubutinganyi ari iyihe
So inyungu y'ubutinganyi nuko njyewe bimotiva kandi ikindi nuko wenda njye mbyishimira nubwo wenda kuri rubanda batabyishimira nubwo ikintu kitwa ubutinganyi so atari ikintu kiza ku muntu ariko ni hormone umuntu aba yaravukanye so nuba ngo abantu baryama n'abahuje ibitsina harababita ko barindagiye harababita ko ari uburwayi hari n'ababita ko ariko banavutse sibyo ngo hari n'ababita ko banasaze mu byukuri mw'ibyo byiciro byose sinzi nanjye bwanjye ahantu merereye kuko njyewe niko nisanze ariko hagataho ngaho ngomba kubukora ku giti cyanjye nta wundi muntu mbijyanyemo nta n'undi muntu mbese ndi kubishishikariza uyu uteganya kuva mu butinganyi uyu utekereza ukavuga uti ubutinganyi ndaburetse so nabuze umuntu mbese waba ufite imbaraga zo kubinkuramwo muri bene babandi twita ngo n'abanyamasengesho babandi bivuga butumwa cyane ko iyo bikuri mu maraso biba bigoye kugira ngo bikuvemwo kuko nawe ubwawe nubwo bavuga ngo ibyaye ikibazo ngo irakirigata abanyita ngo ndi ikiboze nabo ni ikiboze namwe muri biboze nimba munyita ikiboze sibyo kubera ko oya ikibazo ugiye gutuka abantu kandi urumva uwo numu uwo numugani nyarwanda bavuga ko ibyaye ikiboze kirigata kandi mu byukuri abantu iyo barebye nabo bakareba nk'umubyeyi wawe iyo batekereje bakishyira mu kimbo cy'umubyeyi wawe byanze bikunze baravuga ati nanjye mbyaye kirana kijugunya abo bantu ubatekerezaho icyo abantu bakubona muri iyo nzira bakumva babyaye icyana nk'ayo bakijugunya so ni ukuvuga ngo imana niyo irema kandi imana niyo ipanga buri gahunda z'umuntu za buri wese utuye mu isi icyo imana iguhayura cyakira sibyo sinavuga ngo imana njye niyo yampaye ubutinganyi sibyo oya simbizi ijya kundemwa ariko abantu bumva yuko bakwibasira ikiremwa muntu cyangwa bakumva yuko ikibi kidakwiye kubaho icyiza kiri kandi mu by'ukuri imana yabiremeye rimwe sibyo njye nabagira inama yo kwikosora bakanikoresha n'inama sibyo bakareka kubangamira mbese abantu bakamenya ibyabo sibyo bakareka kubabazwa n'umusaraba batikoreye kuko buri wese aba afite agasaraba ke sibyo iyi duniya buri wese aba agomba guhangana n'igifu cye turumvikana bari abandi atamada kandi buzuyemo za mibe bakaza kunundagira ngo bazankubise ngo bazamfunze ngo bakamfungirana ahantu uri kumva bakanshyira mbese urubanza rwo gupfa sibyo uzi ko urukira mu kasuro gahitana nyoko ubundi muntu ababazwa n'iki icyambere cyo akabunuka bari akanjye ntawe nagasabye nta n'uwo nagatiye niyo bagapanura bakakamenagura ibyo ngibyo ntabwo bibareba muzambabarire mumenye ibyanyu nanjye menye ibyanjye ibyo bintu iyo umaze kubikora uba wumva akabuno bigenze gute ntabwo wumva ko ari kokera biba bimeze bi kaba kashyushye kameze nka moteri y'imodokari kari guhinda nk'umuriro ngo noneho nibuze imoto kwivuga nibuze uko indege kuvuga niyo ngo niyo ngiye kwihagarika wari igihe biba byagoranye bikaba ngombwa yuko niyo n'abandi mu rusengero bihita biza ngo pa bigahita bishunguruka byihuse cyane ubwo hagati aho ngaho rero hari igihe abantu bazana imyenda ngo bahanagure kandi nanjye mba mfite pampa mba ngomba kuzibika neza mu ruzungu nkazigura buri munsi uko bwiye niko bwije umaze gusaba imbabazi yago uvuga ko ho bagize gute baguhaye amafaranga ngo umusebye cyangwa se bakagusindisha ukamusebya si yago gusa ibyo bintu wavuze nyuma waje no kuvuga wabanje kuvuga n'undi uriya dumba kandi dumba dukora ikiganiro bwa mbere wari no kumuha impano ya pampa we aramu tsavuze ati nanjye ari kumarabika bwabigenze ute cyangwa se we mwarabikoze so oya ntacyo nakoranye na dumba usibye kumukunda aho bisanzwe uriya ko navuze ko kubera yuko navuze ko mutera mu nzozi bibaho kwiroteraho bikaba ngombwa ko n'umuntu yakwitera na kanyamerika bishatse kuvuga ngo rero kumukunda si ikosa kandi nawe iyo aza kuba arwanya cyangwa atifuza kuba hari uwamukunda umeze nkanjye njye nabonye mugena hormone nawe sibyo nabonye santima zanjye na nyashi zanjye ndetse n'umubiri ujya kajaga gutya n'akabuno kakaraga gutya kazungazunga nyine na bya binwa nyine umubonaho byiza nyine nibyo byatumye rero mukunda nkamukunda mu nzozi niyo mpamvu rero atakurirwa bigeraho ikibazo sibyo gusa hari inama nagira abantu bakuru ubutinganyi bwihishwa sibyo bazerure babyemere nkanjye none se ko njye nabyemeye igihugu nticyanyakiriye sibyo abo bantu uvuga bakora ubutinganyi bwihishwa waba ubazi wabwiwe n'iki ko ari rwihishwa cyangwa harimo bamwe nagiye mba abakomisiyoneri babo harimo ba jehadi ndetse n'aba dije briane bano bose ba emoshoni sibyo bariya bose bakora ubutinganyi bwihishwa uri kumva barigatana mu kabuno bakanarigatana no mu kanwa turumvikana ubwo ufite ibihamya by'uko briane wabaye umukomisiyoneri we ku buryo bakubajije cyangwa akagira urwego rwuhamagara ibi bintu wabisubiramo ni ukuvuga ngo njyewe hari abakobwa nahamagara urumva
bafitanye n'amafoto banaryamanye urikumva bari no gusomana nawe ubwe iyo ari kugaragaza ubwambure kuri YouTube akagaragaza n'uburaya kuri YouTube biba bishatse kugaragaza ko urumunda ariwe sibyo none se ubwo wahera yuhakana yuko watariwe nimba abasha kwambara ubusa kuri YouTube sibyo Buriane ntago ndamubona yambaye ubusa kuri YouTube wewe waramubonye utaramubona yambaye ubusa sibyo ariko byibuze ehe na string igigaragara ye kuri stage ariko DJ Misuzi na string bigaragara je niko nabivuga eh aho nga ibyo bintu nako nje mbizi reka wenda twibarize mama wapampe ukuntu bintu mama wapa wowe ibi bintu urabyumva gute ibintu rero nje ukuntu ndi kubyumva kuri DJ Buriane ntago ndi gerenje nenje kubaza no mutinganye ngo yago yashabeje musembe bazi ntana kubisaba na DJ Buriane akubundi DJ Buriane nkarabane ngo bamubaze ndangwagire nk'iyi ya satani none ngo bayi mubaze kugira ngo bamu ako se inda babaze inda ya Buriane babaze haru wibereye mu mwanya aryamagamo ni cyaha kibazo cy'abantu umuntu yabaye mu star hari menya bari kumuvuga vuga paka ahita hindura umubiri nyena kitira zanshingeziza n'ikibuno akaza akitera zanshingezi tuma ugira zasa yize zo munda ukagira munda zero kugira ngo nawe kuvite munda zero waba waribagishije nge ni karemano ni ku Imana yandemye kugira ngo nzagemba intangarugero kugira ngo mbere cyo ku Imana narema abantu bazima ese abantu benshi bakunda kuvuga bati ko nubundi kukureba nakabuno wigirira abantu bagutinga banyurahe ko nakabuno wigirira cyangwa niwe utinga ariko abo bantu buvuga ariko nibande abo bantu buvuga nibande mbira oya abo bantu none se ariko abantu oya abantu buvuga nakabuno ngira akanagaki oya akanagaki akanagaki mwebwe rero mwebwe mwaragiye mududesha ibibuno mwaragiye mwiteresha inshinge ku bibuno kugira ngo bikunde mugaragaze inyashi mugiye gusenga ngo bababone kandi ntago mugiye gusenga Imana ahubwo mugiye kutwaruraho ibintu bita imivumo sibyo wewe wa mugore urabona wewe wandusha ikibuno oya ngwino turebe wewe wandusha ikibuno mwabakobwa mwese muri hano ku isi nta muntu n'umwe gihundusha ikibuno kizima sibyo nubwo cyakisa amafiriyeri ariko njye mfite ikibuno kirenze kinaryoshye kirimo ubuki byinshi cyane na wundi muntu uri hano wagira ikintu yibarize no mutinganye egera hino abantu mutemera kuza kubaza no mutinganye egera hino agara ureba guri iki imbere murinzira umukameramani ataza kubura ukuntu agira aho ngaho mureke umukameramani yisanzure ku buryo muzi witwa nde nitwa Niyonkurema Mwiriye ngaho ugira ikintu ikibazo wibariza uyu mutinganyi Kayuzi ngiye ndimo ndamubaza akavuga ngo afite amabuno ndamubaza iyo ari gukora ibyo bintu byiwe biba bimeze nk'uko yabikorana n'umuntu badahuje ibitsina ni ukuvuga ngo iyo twe twahuje ikibuno duhuje ibitsina tuba twumva biryoshye nk'ubuki kandi ikindi nk'uko namwe muboboera natwe turabobera tukumva nyone biraryoshye cyane sibyo kandi tukumva ko aribwo buzima bwacu aho kugira ngo ngiye mbirare rwose no kubirya nabyihorera niyo mpamvu nawe rero iyo uri umugabo warapfubijwe cyangwa uri umugore warapfubijwe uba ukeneye umuntu ugupfubura akakunyesebura neza ndetse akagushimisha ku rwego rwo hejuru kubera ko abagore b'iyi minsi nka nawe urimwo musigaye mucyane inyuma kubera ko abagabo batabanoza neza ariko twebwe turabinoza neza urasubijwe ndasubijwe ko hari ikindi nshaka kumubaza ndashaka kumubaza ntabwo aba yifuza kuba yabyara cyangwa azagumya kuriya njyewe nzakugurira intanga uze utere inda uryamanye n'umugabo ubundi umpa umwana nawe n'ufite ikibazo uyu nitwa Alex habika ku mutima Alex cyangwa Muganda none se kwa musubije ngo azamugurira intanga ubundi uzihuze n'izo umugabo bakubyarira umwana ubwo bivuze ngo ariko ntabwo ari wowe uzabyara nijye uzabura uwawe ubwo ni uyu nguyu uzamubyara maze nana nzayi igende muri make urashaka ko bazagufata intanga aha izawe nizo zizaba zifite ubuziranenge ngo uzanize izawe oya undo mwasubijwe mwebwe egera hino nawe ubaze ikibazo witwa nde ubu ngiyo nitwa Nzeyimana Edward ariko mfite ikibazo kigira gite ngo nduzi iyo umugabo aryamanye n'umugore ziriya ntanga zigira aho zijya umugore aba afite buryo cyo azakiramo no mukoboyi ntanga bamusukamo zijya he bimeze bite
inyanga zanje bashaka kujya mu ruhara ari nayo mpamvu biba biryoshye nk'ubuki kandi ayo mpamvu tuba dufite nyashi dufite n'umubiri ubobereye dufite n'umubiri tose rwose bimeze neza nyine ugasanga nyine turaryoshye byatari eh niho ugasanga nyine rwumva ndoroshye cyane nyine azinyura munsi aha bo ibibazo ntibyashize abamotari bafite ikibazo ibibazo ntibyashize Nizere ko nabone ufite ikibazo reka nange nkwibarize cyanjye kibazo bira bintu iyo ugiye kubwiherero ko baba bamaze kukurobora nk'uko ubivuga iyo ugiye kubwiherero bigenda bite iyo ngiye kubwiherero ndabanza nkambura pampa nkazihambura noneho nkazishyira ku ruhande nkahita nteganya izindi ndi bwambare ubundi bigahita biza transite nyine bikaza nk'imodoka ari yacitse feri ku buryo n'uri mu gikari ahita byumva biri kuvuza ubuhuha akaba yanahunga akavamo akava mu nzira akirukanka akagenda niwa ngo ubungubu ngenze mba nzambaye niyo mpamvu abantu bakunze kunkorakora bari ku kandi mu by'ukuri njyewe mba ndyoshye mba ndi nyashi sibyo njyewe abano bantu bose mubona urumva mwese mbarusha kuryoha mbarusha na nyashi kandi murabona ko n'utubere twanjye turacyari isugi hanyuma guma hano nagira ngo nago twari dufitanye gahunda nuko mumfatiranye mama pape nawe duhuriye hano wabimbaza ndi kugenda ok none se oya uretse tugukurikira ari kugenda None se reka nkubaze cameraman udukurikire baguha umwanya va mu nzira ibintu biriho oya reka nkubaze ikibazo iyo ugenda abantu bagushagaye gutya wambaye ibyo bintu uba wumva nta kibazo ufite so nta kibazo nagira kubera yuko yemba ngomba kumenya ibyanjye abandi nabo bakareba ibyabo sibyo kubera ko burya ibitakureba ureba hasi none se hari umuntu ugenda kubwira ngo nkurikire none se ngiye kukubaza ikibazo ni ukuvuga abatinganyi bavuga ko bafite amafaranga abatinganyi bavuga bagira ni wowe uyatanga cyangwa abagutinga nibo bayaguha so ibyo wibaza abantu bicuruza ko njye ntabwo nicuruza nimba amafaranga yabo bahabwa na Illuminati ntabwo mbizi ariko njye amafaranga mpabwa nyahabwa n'imana wowe ubutinganyi ubukora ugamije iki oya njyewe ni ibindimo ni uko mba nkeneye gushuhira umugabo mugenzi wanjye tukaryoshya tugashimishanya ntabwo mbukora ndi kwihima cyangwa ngo mbikore ngo ndi kwicuruza oya mbikora ngo ngira ngo nishimishe umukunzi wanjye wumva uzazana umugore ku myaka yawe ingahe numbera umugore nzabikunda nzabyishimira we ko nawe urekeza none se oya widucika ariko reka tugende widucika reka tugende tugira tuganira kayuzi oya ndagira ngo mutambuke mani mwikomere afite ikibazo bafite ibibazo bano bantu cameraman ari hehe ari imbere mbo mva rero ikibazo nyine ukuntu ikibazo kimeze umva nkwibarize ikibazo uvuze ko ngo wari uvuye kugura imyenda nayibuze bambwiye ko bazayizana kwa gatandatu ariko mwese mwitegure kuzaza mu bukwe bwanjye ntabwo ndabatangariza umuntu nzakundana nawe ntabwo nzabatangariza umuntu tuzabana ariko abagabo bafite nyashi boroshye bafite ibintu n'umbi bino bicegacega bikumva ntari ibi bizaba feshi none hoya buretse reka cyo turebe ko kayuzi umva nyine nkubaze ntibashobora kukwima se nuza ntabwo bashobora kukwima imyenda bitewe n'uko baba bakubona bitewe n'uko umeze none se banyuma imyenda bahereye he icya mbere cyo mba ngomba kubaha amafaranga kubera ko imyenda y'ubukwe iragoye cyane ninjye muntu ugiye gukora ubukwe mw'iyi si nzima rukumva y'abazima mw'isi y'abazima ninjye muntu ugiye gukora igikwe cy'agatangaza sibyo kandi ndi guteguza abanyamerika abadiyasipora hirya no hino ndaza kubaka nimero kanjye kugira ngo bikunde muzajye mbarangira ahantu ubukwe buzabera kuri convention ikindi kibazo dukomeza twitambukira ikindi kibazo nkawe
urabona ko ukora ibintu abantu badakunda na gato y'abantu benshi badakunda ubwisanzure bwawe mu bigendanye n'ibyo bintu ubona buhagaze gute n'abantu mujya muhura ngo baguhutaze bitewe n'ibyo bintu ngo uko byagenda kose wowe ushobora kuvuga ko ushobora kuvuga ko Imana itanzi ariko wowe nta kintu wabihinduraho nta muntu umufite icyo yahindura ku buzima bwanjye kabone niyo banyanguru nuka cyangwa ukamvuga cyangwa ukansebya ibyo ngibyo yabikureba biba binabareba turumvikana uje ujya gusenga yo ndasenga cyane mama apa nayo igira ibibazo umubaze ariko se ubundi kayose ngo imana irakose cyane satari bazi nawe mozeranye none se kubera kuvuga ko imana itanze ntabwo ariyo yandi rega yakuremye izi kuzayiberamo umuntu nkayo none haje gusanga warahisemo satani agakobwa keza gafite n'amaribori n'agakobwa urabona ari nde muntu wandusha yahisemo kwitwa yezu gahitamo kwitwa satani hari undi muntu imana yaremye nkanjye reba ukuntu nkeye reba ukuntu meze reba ukuntu meze reba kano kabuno reba Leva cano cabuno. Leva cano cabuno. Je suis un peu plus de temps. None se uragira ngo ninzamba rubibone ko zirimo ndani eh zirimo ndani narenge se bivamwo waruze ngo wapfa kwizibona mureke dukomeze tibone eh niko kayo wowe abantu mbega iyo bakubona baravuga bati uyu muntu vuye mu kibada Dumba ngurumana, dumba shaka kukumasa, gafati chokimuri, uzu sange muburiri, yuri menge, singu haka henge, yewe mumu nota, neru tuturi jana, shaka kotke mesanya, bagute mutu pampa, dumba ngundu kunuru kinyuma, ukazu sunika, nutakanda kuzimya. Yurimba ngodumba ngoba, ibyo nyine, ako kariri imbo kunu gafati. Melodi nziza aho kaba yarashyizemo ibyo bigambo by'ubutinganyi oya nta magambo ajyoshya indirimbo nay'urukundo sibyo kwishyuza uyu nawe nyina urashaka kunyita ikibazo se mfa ubunyo kwa kubyaze ko mfite umwana ntazaserera njyewe nta muntu ujyaho ujye nyamane kutitse umukecu Ubundi ubona amafaranga menshi kano gatafari kanjye ntago wakabona
Yego mon bébé. Umvase. Umvase. Oya buretse buretse. Itonde tonde murabure gatoya. Niba ushaka kuvuga ufashe. Kufatura kize ubu. Erego yimunze kuva wakomeje kungenda kuva kare. Nimba nawe uri umutinganye bivugiye tuzatinyere. Iki ni iki? Oya. None se kukikunye. Ibu ni ubugabo bwanje. Kandi uru ukomeza kandi uru. Ukomeza twa nabuka. Nabukanye hormone za kibone. Ndi umugabo ariko nabukanye hormone. Kayu. Oui. Bon. Ndabona abantu Niko kayu hoya vuga uyu cyenda gutyo ukabona abantu baragushaga rimwe na rimwe bakakwaka ku bintu kugira ngo mugire uko mubigenza ubyakira gutyo so ngewe ntago nabagira inama ntago nabagira inama yo kunkunda ntabwo nabagira inama yo gutingana kuko ntabwo ikintu bita ubutingana ari ikintu cyiza nabagira inama yo gukora amako mufuka bagakora kandi kindi bagahuza n'abakobwa bagakora ibyo bakora aha bigenewe sibyo nta mpamvu rero yo gukunda ubutinganyi bwanje sibyo shobora wenda kubumenyekaniramwo cyangwa shobora wenda kubikundirwamo n'abakuntu beshi baba bakobwa cyangwa baba basaza baba raba mama urumva hari n'abajya bacana inyuma kuberangiye kubera kuri kumwe bibaye ngombwa buretse kayuse umva ariko rajyo buretse mani buretse bibaye ngombwa ko ubyara umwana sibyo bibaye ngombwa ko ubyara umwana umwana wawe naho kazasanga yanyuze yayobotse iyi nzira y'ubutinganyi wabigenza gute nukuvuga ngo ngiye na nuvuga ngo ngiye uburyo nabyakira sibyo niko yaba yaravutse nyine ntacyo nabihinduraho gusa ya oya ntago yabavutse ari nkase nkuko wabivuze ngo ibya kibazo irakiri gata nakwimira nkiri gata oya reka wenda bibe ngombwa ko ari wowe uhitamo ubuzima w'umwana wawe wazabamo umwana wawe wamuhitiramo kuba nkuko wabaye oya jese nabaye gute nabaye nabi se ngiye nabaye nabi gusa ntago namwifuriza ngo ngo abumutinganye nta nubwo namwifuriza gukutingana n'abakobwa cyangwa atengana n'abagobe Niba wumva ko wanyuze inzira nziza kuki umwana utamwifuriza so nukuvuga ngo ngiye niko navutse ntago mwifuriza ko nawe ariko yavuka niko gahunda zimeze rero dusoza ku kiganiro gira ikintu ubwira yago wasebeje ko mwatinganye kandi atarigeze abikora gira ikintu cyanyuma wamubwira so ikintu nabwira yago yarakoze kuba yaratubabariye abantu bamugendaho cyane ko atari twebwe ntago ari twe gusa kandi ikindi ikintu namwisabira ni uko namusabira n'umugisha ndetse ko Imana gatera imbere mu bikorwa byose byo kandi ikindi kintu nge nakwisabira yago si byo nubwo nta umuzi nubwo nta naho turahurira nkaba nabikoreshejwe n'umunyamakuru umwanga kugira ngo bikunde ngo amusebye ngo yice n'izina rye si byo kugira ngo batere intambwe batere ikirenge cye mu kindi si byo ikintu namwisabira ni uko nawe yazajya afasha mbese gusenga nkabona umugisha rwumva nkagira ibikorwa byiza si byo nkazajya mpinduka dore ko agira n'imbaraga zo gufasha abantu hari abo yaguriye ibitanda iyo n'abo yaguriye amatelefone so na mama papa arabizi ko yago ari umuntu ugira ubumuntu si byo so ndakubwiza ukuri ko yago nk'uko bamuvuga ntago jya ariko namubonye si byo ni uvuga ngo muri ka ibintu by'akagambane jya niko nabivuga si byo icyo nge nakwisabira yago urikumva ni uko twazahura urikumva nkamusaba imbabazi turi kumwe live urikumva aba yafite nk'ubushobozi so abayafite nk'ubushobozi bwo kunkura mu butinganyi dore ko numva ngo afite imbaraga zidasanzwe wenda ariko niza gikristo ntabwo mvuze ngo niza mbaraga za zindi za fekefeke sibyo oya afite imbaraga z'ibikorwa bya n'amasengesho sibyo ya nkura mu butinganyi akavuga ati kayusi rwose ndaguhinduriye ubuzima ndagusengeye akamuza n'abakristo sibyo nkazamuka ndi kayusi wa nyawe oji urikumva nkazajya mbarabura rwose mbakubitira kuri ya mirongo namwe muzi mukunda cyane turi hano turi kumwe na mama wa pampe mama wa pampe nawe numvise uvuga ko yago hari ibintu byiza yagukoreye ikintu wabwira yago ikintu ushobora kubwira yago egera hano gutya kugira ngo babe bakubona gira aha batambona sikono ndi kuboneka mwana ikintu nabwira ikintu nabwira yago ntaga amasengesho asenga ari ibihuha ntambwa ari umuyaga agera kuwiteka ukuriya mwana yago ni umusore ntagakira umwana yarakuze ukuntu abantu bamugenda nuko nkuko imana igenda ibagaragaza uyu ntago yizanye n'abandi bagenda bamugendaho nawe undi wavuze ngo yamugaragaje ubwambure bwe ngo amurime miliyoni zingahe nawe nuko nkuko azamusaba imbabazi ko nabyumvise kuri radiyo byo amubeshya ngo murimo ngo amafaranga ngo yagaragaje ubwambure bwe nawe azaza amusaba imbabazi ko yamubekeye kimwe ni uku bazagenda bizana yago ni wa muntu udufasha twebwe turi abakene pe ariko yago mu bukene bwacu adufashamo aba bantu rero bari kugenda bamugurira ngo bamusebye ko nanjye mubaguririwe ndimo ariko sinayakirira nubwo rigeze nanamusebya n'umunsi n'umwe ubwo Uwiteka akomeza mwagurira mwe umugisha kugira ngo abashe kudutera kugira twiteze imbere niwe muntu udufasha mu banyamakuru bose
niki kintu utazibagirwa gikomeye cyane yago yagukoreye cyangwa se yagufashije yago yanshyize kuri rezo ko mu mutungo mfite niwe muntu wakize kuri rezo ama kintu gihenze arambwira ati fata telefone ihenze ariyo uzajya ukoresha izagutunge mu buzima bwa bwose uriho amafaranga uzakenera niwe azacyanyura ubwo rero nicyo kintu mushimira cyane ko yabinkoreye abamurwanya ubwo bazirwanya izina ry'Imana yo mwijuru ngiye musabe umugisha uhoraho udahinduka witeka mu mugisha kandi amutsindire abanzi mu izina rya Yesu ari ikibazo abafana bari kubaza abantu hagara rubanza ukibazo ngwino hano hino ukibarize ari arabajije ati abatinganyi mwemera Imana so none se tutayemera si yaturemye none se Imana ko ari yitubeshijeho ntago areka kuyemera kubera yuko Imana nubwo yanga ibyaha ariko ntago yanga umunyabyaha niko gahunda zimeze kabisa reka mu bakunzi ba Cacana TV munyemerere dusoze kino kiganiro n'umutinganyi wanyu ndabona nguru yari maragenda twari tumufatiranye twari tumufatiranye ariko urabona ko yigendeye ngira ngo namwe muri kubibona ubwo rero reka munyemerere dusoreza angaha tuzongera tubagezeho ibindi bintu kandi byiza cyane ngira ngo mwamure kubibona cyaho cya biganiro byacu nakagaruka.